Nshuti bakunzi b'inkuru z'abato, twongeye kubaha ikaze mu nkuru z'abato z'uyu munsi. Twizere ko ibyo tubategurira bibanezeza. Mu nkuru z'abato uyu munsi nanone mugiye kuganira na Rukizangabo Shami Aloyizi. Muraho murakomeye? Abana hirya no hino ndabatashya cyane. Abana bari mu Bufaransa, abana bari mu Bubiligi, abana bari muri Amerika, muri Canada, mu migabane yose y'isi, muri Oceania, muri Afrika, mwese ndabatashya, ariko cyane cyane hano iwacu mu Rwanda. Nongeye kubasuhuza mbaha ikaze mu nkuru z'abato. Mu nkuru z'abato rero uyu munsi turi kumwe nanone n'abana. Mvuze abari hirya no hino baturebera kuri YouTube channel yacu inkuru z'abato, ariko tuba dufite n'abandi mu ruganiro rwacu. Mwakira abandi bana yemwe ba. Aha, abana bari hano rero barabakiriye mu nkuru z'abato. Nanone tugiye kuganira ku byerekeranye n'imigani, tugiye kubacira imigani, gucira abana imigani. Nigeze kubabwira ko mu muco wacu, mu mateka yacu, iyo habagaho guca umugani hari amagambo yatangizaga icirwa ry'imigani. Icibwa ry'umugani rero hari amagambo yaritangizaga. Abana bari hano ariko ubu ngubu ntababizi di. Cyuzu, ntabwo uzi amagambo atangira umugani? Bacira umugani. Aha, havuga umwe naze hano ubizi neza, azanyegere ubizi neza. Yego, ngwino turafatanya ntugire ikibazo. Ngwino. Aha, baratangira ngo bacira umugani. Reba uriya mugabo ubwira abana, baratangira ngo bacira umugani. Aha, mbabambuza umugani. Nuzajya ikantarange azasange ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ni mumuha amashyi. Yego, urumva ukuntu abizi neza. Yego, abana rero mu Kinyarwanda iyo umuntu agiye guca umugani abigenza atyo. Uyu munsi rero ngiye kubabwira ku kiyoni. Ikiyoni murakizi? Irindi zina ry'ikiyoni ni iri? Ikinyona? Igikona, ikiyoni, byose ni amagambo, ni amazina y'inyoni imwe. Igikona kiri mu bwoko bw'iki bw'izihe nyamaswa? Iziguruka ni inyoni. Ibiguruka, inyoni mu bwoko bw'inyoni. Ikiyoni rero singiye kubabwira ikiyoni cyonyine kimwe, ahubwo ngiye kubabwira ibyiyoni. Igihe kimwe habayeho umwami. Murabizi ko umwami aho yabaga atuye, yabaga atuye ahantu hagari cyane, hanini cyane, agasozi kanini cyane. Noneho ngaho ibwami hakabayo ibice byinshi. Hakabamo inzu zitwaga Kambere, hakabamo inzu z'inzoga, hakabamo inzu z'abagaragu, hakabamo inzu z'abaja n'izindi. Murumva? Ariko hirya y'izo nzu zose maze kubabwira habagayo imbuga nini cyane. Iyo mbuga nini cyane muzi uko bayitaga? Ntabyo muzi? Bayitaga ku Karubanda. Yego, bayitaga ku Karubanda. Niho abantu bose babaga baje gushengerera umwami, kumva ibikorerwa ibwami, kumva imbyino, kumva amahamba, kumva amazina y'inka, kumva byose byaberaga ibwami. Naho ngaho bagandagazaga nk'uko twicaye gutya. Aho ngaho bahitaga ku Karubanda. Urumva? Aho ngaho rero ku Karubanda habagamo n'ibiti by'inganzamarumbo. Nababwiye ngo aha, uravuze ngo inganzamarumbo ni iki? Murabona hari ibiti bikura bikagandara, bikaba binini cyane. Urumva? Ku buryo n'inka zijya kugama izuba
munsi yabyo. Ibyo nibyo bita ibiti by'inganzamarumbo, sibyo? Aho ngaho rero ibwami habagaho ibiti binini cyane, hanyuma inyoni zikaza kubyugamamo. Ariko hari n'ikindi ibyo biti byakoraga munsi yabyo, kubera ko habaga harimo igicucu, abagabo babuguzaga ibwami bakundaga kwicara munsi y'ibyo biti. Nta jambo mutumvisemo? Kubuguza ni ibiki? Uyu nguyu yambwiye ngo azaba mwarimu, muramwibuka? Kubuguza ni ibiki? Igisoro murakizi? Kwa kuri rero bashyira ku gisoro utubuguzo, urumva twatubuye cyangwa se twaturengo bagakina, nibyo bita kugira gute? Nibyo bitaga kubuguza. Hanyuma rero aho ngaho ku Karubanda n'abantu bashakaga habaye ibirori babaga bari burye, ni naho bariraga. Hanyuma rero muri ibyo biti nababwiye binini cyane by'inganzamarumbo, binini hakundaga kuzamo ibikona. Ibikona bikaza bikagurukamo. Noneho ibyo bikona uzi ikintu byakoraga, impamvu yabihuruzaga, byarazaga bikarya ibisigazwa bya biryo abantu babaga bariye. Nta muntu igikona kirambura inyama kikayitwara, cyangwa ikira cyakwambura irindazi. Aha, uyu nguyu ngo cyamwambuye irindazi. Igikona rero, ibikona byakundaga kuhaza kugira ngo bitoragure bya biryo abantu babaga basigaje. Bibaho ngaho biza kuba inshuti n'abana b'ibwami. Abana bakabikunda cyane, we bakumva bivuga ngo iki gikona kivuga ngo iki. Ntihagira umbwira uko igikona kivuga. Oya, ninde uzi uko kivuga? Ngwino ubwira abandi uko igikona kivuga. Ntacyo bitwaye kwigana inyoni, uzi ukuntu ari byiza. Kivuga ngo iki? Wa. Siko igikona kivuga? Aha, kivuga gityo. Hanyuma noneho abana barabikunda, barabikunda. Bajya babona ibyo bikona bakanezerwa, bije kurya ibiryo byasigaye bakabikunda cyane. Hanyuma rero umunsi umwe igikona gikora amabara. Ko mwikanze? Umunsi umwe igikona cyakoze amabara koko. Nkuko namwe ushobora kuryama ukabona unyaye ku buriri. Si amabara. Hari igihe bibabaho. Ninde byabayeho? Wenda ubu ngubu akaba atakibikora, ariko ninde byabayeho? Ni mwese mugiye kumbeshya ko bitababayeho. Byababayeho, ariko ntibizakomeze, sibyo? Mumaze kuba bakuru. Hanyuma rero igikona kiza gukora amabara. Hari abagabo bamwe b'abatware bari kubuguza munsi ya cya giti cy'inganzamarumbo. Igikona kiragenda kimunya ku gahanga. Ntabwo se mubizi ko inyoni ziri hejuru ushobora kubona pa! Ukabona cyakuneye kwita ko wowe. Cyakuneye kwita ko. Hanyuma igikona kiragenda kirnya umugabo kandi w'umutware, kimunya ku gahanga. Ibintu biracika, biradogera. Abantu baravuga bati ibintu biracitse, igikona gikoze ibara, kineye umutware ku gahanga. Uzi ukuntu byagenze? Uhereye uwo munsi ubwami yaciye iteka ati ntihazagira igikona cyongera gusubira muri ibi biti. Murumva kaga? Ntihazagira igikona gisubira muri ibi biti. Ibikona byose biragenda bijya mu ishyamba. Bigeze mu ishyamba, abana rero bari barabimenyereye. Bamara umunsi umwe, bamara ukwezi kumwe, bamara amezi 2, bamara 3, bamara 4, nta gikona babona. Batangira gukumbura iki? Batangira gukumbura ibikona. Umunsi umwe umwana umwe nkandera nk'uyu nguyu
nabonye ari ushabutse cyane kandi niwe muto hano. Mwana umwe w'imyaka nk'umunani nk'uyu aravuga, aragenda yegera umuja w'ibwami. Umuja muzi icyo ari cyo? Umuja muzi icyo ari cyo? Hariho ni nk'umugaragu. Umuja n'umugaragu ni abantu babiri batandukanye. Umuja ni umukobwa cyangwa umugore, umugaragu ni umuhungu cyangwa umugabo. Mwabyumvise? Yego. Hanyuma noneho aragenda, umwana umwe aragenda yegera umuja umwe, aramubwira ati ariko ko numva nkumbuye igikona, nakibona he koko? Amwereka hakurya mu ishyamba, aravuga ati muri ririya shyamba niho wabona igikona. Uzi umwana ukuntu byagenze? Yabanze ibihuru ajya kugishaka. Agezeyo asanga bya bikona byose niho biba. Aravuga ati se mwabikona mwe muri aho? Bararamukanya, biramupepera, biraza biraguruka bimugwa ku ntugu nk'ibyari bimukumbuye koko. Umwana ati se ubu ngubu ko mwadusize? Ibikona biti batwirukanye ibwami. Biti se wa mwana we, hari ukuntu wakora kugira ngo nibura tuzagaruka ibwami? Umwana ati ntabwo byoroshye, ati uri bumperekeze ndamubwira ukuntu tuzabigenza. Igihe kiragira bamaze kuganira, umwana igikona kimwe cyari kiyoboye ibindi kiramuherekeza. Kimugejeje ku irembo kiti se twazakora dute kugira ngo tuzagaruka aha hantu koko? Kwinzara itwishe kandi ahangaha ko bavuzaga ingoma, bavuza ingoma tukanezerwa, bakaba igitaramo tukanezerwa, bizagenda bite? Umwana ati rero kugira ngo muzagume ahangaha keretse mubaye nkatwe, kandi ibyo ngibyo ntibyashoboka. Atari ko reka mbabwire, hari ikintu ngiye kuzakora. Umwana aragenda abwira umwami ati se wambabariye ukampa izi karuvati twambara, ko ari abandi bana nshaka kujya kuzambika. Karuvati murayizi? Karuvati murayizi? Dore ni nk'iyuriya mugabo yambaye, wakabonye kariya kagabo ukuntu kaberewe kambaye karuvati. Aha, nk'iyuriya mukobwa mubona yambaye, urabona ukuntu aberewe uriya mukobwa? Aha, iyo karuvati, izo karuvati rero abana b'ibwami nizo bambaraga. Umwana kubera ko yari umutoni bwami, umwana w'umutoni bwami murumva icyo ari byo? Ni umwana umeze ute? Ni umwana ukundwa n'umwami cyane, niyo bita umutoni. Ubu namwe hari abana bakundwa na ba papa babo cyane, bakamwita umutoni wa se. Ntabwo mujya mubumva? Ngo ni umutoni wa se. Ariko kubera iki ataba umutoni wa nyina di? Kubera iki yemwe ba? Kubera iki bataba abatoni ba nyina? Hanyuma rero umwana aragenda asaba umwami izo karuvati. Umwami aragenda aterura igifurumbwe igipfuka kinini cyane, aravuga ati jyana ujye guha abandi bana bambare. Uzi ukuntu umwana yabigenje? Yafashe bya bifurumbwa bya bifuka aragenda abiha ibikona. Aravuga ati rero mwabikona mwe, ku mugoroba muze kuza hatagaragara, hanyuma muze gushengera ibwami. Gushengera ibwami muzi icyo ari cyo? Kuza guhimbaza ibwami, kuza ibwami ibyo barimo gukora nawe ukabireba ukabiryoherwa. Umwami yaza ugakoma amashyi gatatu ukamuramya. Ibyo nibyo bitaga kujya gushengera ibwami. Ibikona bihengera akajoro kaje biraza. None kubera ko hari mu kajorojoro babona byambaye karuvati nk'abana b'umwami, ukabona utabitandukanya n'abana b'ibwami, nabyo biricara. Reka igihe kigere rero abaja n'abagaragu bazana ibiryo. Babizanye ibikona nabyo bigiye ku biryo birarya. Baza kubona ibiryo byari byateganirijwe abantu benshi, babona bishize vuba. Bishize vuba bati se ko twari twateguye ibiryo byinshi tukaba tubona bise bishira, ni amahoro? Urumva?
batangira kugenzura ye batangiye kugenzura bakabona umwana w'umwami n'agakaruvati, bagera ahandi bakabona ni igikona, bagera ahandi bakabona ni ibikona bitatu, basanga ni ibikona byinshi byaje ibwami byarimbye byambaye amakaruvati. Wa mwana rero wari umutoni ku mwami aragenda yegera umwami ati rero rwose ibi bikona ibintu byakoze bivume ubivuge ngo mwabikona mwe ibintu mwakoze bibahame. Umwami avuga iryo jambo, ariko umwana impamvu yavuze ngo umwami avuze iryo jambo nuko yarazi ko umwami nabivuga biri buhame, biri buhite bibabyo. Uhereye uwo munsi rero ibikona bisubira iwabo, ariko bikajya biza ibwami bigaruka ibwami, ariko noneho igikona cyajya kubyara kikabyara kandi gakona, ariko kakaza kambaye karuvati. Cyabyara kana kakaza kambaye karuvati. Uhereye uwo munsi naho ibikona byakuye kuba byambaye iriya karuvati y'umweru. Mujya mubibona? Ujya ubona ukuntu kiyambariye karuvati y'umweru n'ikote ry'umukara, urabona ukuntu kiba cyarimbye. Naho ngaho byaturutse n'umwami wavuze ati uhereye uyu munsi uko mwambaye ariko muzahora mwambara. Urumva? Kandi ibirori byaba iby'abantu bakomeye byaba iby'abantu baciriritse mujye mubitaha. Niyo mpamvu namwe iwanyu iyo mwagize umunsi mukuru, iyo ari kuri Noheri, iyo ari ku Bunani, iyo mwatetse neza mwatumiye abashyitsi, ibikona bigomba kuba bigize bite? Ibikona bigomba kuba bihari. Naho byakomotse n'umwami wavuze ati mwabikona muhereye uyu munsi muzahore mumeze mutyo. Niyo mpamvu byambara bikarimba bikaza mu birori byanze bikunze kandi ntacyo mwabikoraho. Mwahaye ibikona amashyi, mwahaye ibikona amashyi. Ibikona nibijya byanduza karuvati yabyo, namwe karuvati zanyu zijye zihora zisa neza. Urumva? Amakoti yabyo ahora hanaguye ari imikara. Mujya mubona ko bitiyanduza. Ibikona ni ibintu byiza cyane, kandi ibyo bintu byabikuye ku mwami. Singe wahera hahera nde? Hahera ibikona na karuvati zabyo n'abana b'umwami. Sibyo? Ngaho bo hamashya abandi bana bakurikiye umugani rero. Ngaho rero ayi nkuru z'abatozo uyu munsi tuzisoje ducira abana umugani w'igikona cyangwa se ikiyoni. Ni amazina abiri ariko yitwa inyoni imwe, ariyo iriya nyine igikona cyangwa ikiyoni, n'ukuntu byabaga ibwami. Inkuru z'abato ziracyakomeza, mukomeze musure YouTube channel yacu Inkuru z'abato.